Ura bisuri da bizinez zabikora idananiraye ura bisuri da bizinez zabikora idananiraye ura bisuri Shalom shalom bakunzi bakurema TV mwirewe cyangwa se mwaramutse bivanye naho muherereye nkuko mubibona rero hano imbere yacu kutarabona abantu babiri mucuranzi mumenyereye cyane ku izina rya Moses ari kumwe n'undi mubogare sinzi komenya uwo ari we rero ko reka abibwira kugira ngo dutangire twamenye uwo ari we karibu kwibwira abantu bagukurikirana ya murakoze cyane kurema TV ya ndabona thank you twakira hanyuma amazina ku mazina yanjye ni Birori Gloire umuririmbyi ndakijijwe kandi ndirimba gospel music rero mu bisanzwe ndirimba ku giti cyanjye ariko nsanzwe mba ndo muri chorale yitwa Shama ano ikorera ngaha ku mutakura ugindwi numero 28 mu shengero rya Revive Church rero byose ndabikora ndaririmba muri chorale ariko nkabwira n'indirimbo zanjye ku giti cyanjye hariho n'ibi n'indirimbo nasohoye nagiye nsohora ku giti cyanjye rero byose ndabikora Thanks sana muririmbyi mushasha kuri Kurema TV rero twababwiye ko tuzatubazanira abastare batandukanye umuririmbyi Gloire uba umaze gusohora indirimbo cyangwa izo ndirimbo rero abo zishaka bo zisangahe maze gusohora indirimbo zibiri ariko ziracyari ama audio abazikenera bo zisanga kuri afite channel yanjye kuri Gloire Birori kuri YouTube banditse bashobora kubona hari ni concert nigeze gukorera i Muyinga Gasogwe byose ibyo babisanga kuri iyo TV yanjye Gloire ni wewe wenyine witoje kuririmba cyangwa hari uwo ubikesha nde ku midirimbire yawe ninde wo baragufashije kugira ngo ugere aho gusohora indirimbo yawe wenyine just fise abo ndeberaho benshi ariko mu bisanzwe ngende umwana wakuriye muri Eglise nabyisanzemo nakuriye muri Sunday School turirimba kugeza ubu nyine urumva ni ikintu nakuze mbonera ku bandi Gloire uba wifuza guhura n'uwe muririmbyi utandukanye wa gospel umuntu unyinspira cyane muri gospel ni Benjamin Dube wo muri South Africa ndamukunda cyane yewe numva nshaka kuzohura nawe Imana ibikunze Yesu
hari cyo wavuze ku muryango hari cyo wavuze ku gihugu Yesu ndabizi neza uzabikora ibyananiranye urabishoboye ndabizi neza uzabikora ibyananiranye urabishoboye ndabizi neza uzabikora ibyananiranye urabishoboye kuri channel ya Gloire Birori kuri YouTube ushaka kuzironka na Instagram hose ni Gloire Birori amazina nayo nyine na Facebook page yanjye nuko nyine murakoze thank you murakoze cyane Gloire kundirimbo nziza wahimbye ibihimbano by'umwuka turagushimika kurema TV rero abakunzi bacu mukomeze mukore subscribe share na comment kandi munakomeze mu teze imbere ni nkaho aba manager afite ni benshi cyane ariko abandi ugaragaye kuri YouTube ukamukurikirana nawe ubaye manager wiwe kabisa nibyo tubasaba rero Gloire urakoze cyane kutwitaba ukaduha ikiganiro imana y'umujuru iguhe umugisha kandi igukomeze muri iyo mpano yawe nutagusari uzasarura ariko ntabwo uzagusari twizeye kuzasarura murakoze cyane mugire ijoro gishya.